Yes, reka rangire nk'ikazi cyane kuri The Eye Show The 250 Jizo ya mbere y'imyidagaduro muri iki gihugu cy'u Rwanda. Reka nongeye mfata uyu mwanya ngo ushimire wowe udahwema kudukurikirana. Nizere kumeze neza mu majyepfo, amajyaruguru y'u Rwanda, iburasirazuba, irengerazuba, i Kigali. Mwese nizere ko umeze fresh, umeze bon. Ndakeka ko abagiye ku kazi kagenze neza, nawe wicaye mu biro byawe urimo uraturiba cyane kuri urubuga rwacu The Shoot 250. Nizere ko umerewe neza cyane, kandi reka nizere ko imishinga yawe yose izakomeza kugenda icamo. Noneho nyuma yo kubakira sasa rero, uyu munsi mbafitiye inkuru. Iyi nkuru ntibaho. Ubundi nta mugabo ubara inkuru, ariko uyu munsi reka mba umva, ngiye kubabarira inkuru, ngiye kuyibara koko. Ndayihera mu mizi, iyi nkuru igomba guhererwa mu mizi. Inkuru ya mbere mu mwaka, iyi nkuru ni iya mbere igiye kuba mu mwaka. Umusore wacu uhora kutubwira ngo nkwengo nta gici, ngo nta kinici. Hey Mana we, kuko biba haranditse ngo izere umwana w'umuntu avumwe. Navumwe pe. Rocky, banza usobanure iki gikorwa ni igiki. Iki gikorwa ni icy'ubugabo cyangwa? Rocky, sobanura utabeshye. Iki gikorwa ni iki? Ha! Iki gikorwa Rocky akoze, ndakubwiza ukuri, oya nawe nabyivugire. Rocky, bivuga iki gikorwa ukoze cyari. Dore igikorwa cy'ububwa. Reka tugisubize inyuma. Dore igikorwa cy'ububwa. Kirabaye. Harahiye. Umugabo arapfukamye. Aya mavi dupfukamisha dusenga Imana, ikigabo n'ubwanwa kiyapfukamiye imbere y'Isadunda. Imbe Imana muzayibwira ibiki? Aya mavi yanjye apfukama akanyarira na yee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 
nkoranyambaga kuri Instagram ku WhatsApp y'abantu. Nje kubona mbone iyi foto muri kubona hano namwe. Nje nabanje kugira ngo mbere ibintu ndi kubona ntanga ari byo. Iri nabanje kwanga kubyemera. Ifoto muri kubona ni foto y'umusore bita Loki kirabiranya. Kimomo kibaruma kibaga. Umva mwita amazina ushaka yose. Si uyu munsi nkuru ngiye kukubwira ni ya Loki. Jama, Loki yarakubeshye. Hey, umusore wanyu Loki kirabiranya uyu munsi yafashe icyemezo aravuga uti hey, akuru kubanze ya Loki nabi. Loki yafashe icyemezo aravuga uti ngomba gukubita TV hasi ntarinaga. Nkakubaza ngo uza nguzagira uti nguzemera ko tubana. Umva ndahamya nashidikanya ko Loki ari muri bamwe mu bantu batije umugoroba muri iri joro. Loki yifata abwira abana b'abandi ngo nta gikwe ngo nta myaka ijana ngo ntiduteze kuwukura bajye kubona babone rwose umusore w'inkorokoro w'i Rwanda bita Kimomo Kibaruma ni Loki Entertainment abagize atyo ararishinze ku manywa y'ihangu. Tekereza umuntu arishinze ku manywa y'ihangu umusore nka Loki. Hey, umva Loki umva watuvuyemo pe watuvuyemo wavuye mu bari w'abagabo. Loki wabaye iki? Dore igikorwa cy'ubugwari. Dore igikorwa cy'ububwa. Dore igikorwa cy'ububwa. Yee, dore igikorwa cy'ububwa. Reka tugisubize inyuma. Dore igikorwa cy'ububwa. Dore igikorwa cy'ububwa. Kirabaye. Harahiye. Umugabo arapfukamye. Aya mavi dupfukamisha dusenga Imana ikigabo n'ubwanwa kiyapfukamiye imbere y'Isadunda. Du! Imbe Imana muzayibwira ibiki? Aya mavi yanjye apfukama akanyarira na... Hey, ndababwiye ngo uyu mwaka 2021 nabwiye uti uyu mwaka uzadutungura twese. Mwanga kunyumva murabwira ngo nayakomendo ngo komendo komendo ngo urabishya. Ibintu urwego biriho mwe ntabwo muri kubyumva neza. Uwo waruze abantu Loki yabeshye ababeshya ngo nta gikwe bakarya inkwano we. Hey, nawe nimba umubare w'abantu bari inkwano reka mfate umwanya nkusuhuze ndagukomeje cyane ndagukomeje. Umutipe Loki yatumye abantu dukora invitasiyo abantu tudekora mu bukwe abantu dutekera ubukwe tubura buri kimwe cyose. Hey, uyu mutipe Loki ndakubwiza ukuri hari abantu Loki hari abantu yatumye
bari bafite gukora gahunda y'igikwe bakayireka, bavuga ngo nta gikwe, ngo nta myaka ijana nta kugikora. Avuga ngo mwana we, gusa ibi ntabwo nzi ukuntu turabisobanura none munsi. Umva ko mba ari inkuru, iyi nkuru yandenze, yarenze urwego rwanjye. Iyi nkuru yagombaga kuvugwa n'umuntu uturutse kuri Marise, kuko iyi nkuru ntabwo isanzwe. Uwo mukobwa mubona muri iyo foto, uwo mukobwa watere wivi n'icyamamare Rocky. N'abantu benshi mukobwa ntabwo bari bamuzi, ntabwo yarazwi muri showbiz nyarwanda. Tukibaza uburyo Rocky yakubakundana n'umuntu ntitubimenye. Abapampe ba Rocky bose bakaduhisha. Tugakwiba n'ibiganiro na Rocky ntatubwiza ukuri, Rocky akatubwira ngo nta gikwi. Sasa rero nyuma ko uno mukobwa nifuje kumenya uyu mukobwa ninde, akomoka he, ni muntu ki. Uyu mukobwa yatumye umutipe adohoka akagambanira amaniga ye, uyu mukobwa ni muntu ki, ninde, akomoka he, nuwahehe. Noneho amakuru ya hafi ngiye mfite, abantu benshi bavugaga ngo uyu mukobwa ngo ashobora kuba ari uwo mu bihugu byo mu mahanga, ngo ni umudiaspora. Reka mfite amakuru nizeye ko uyu mukobwa n'umunyarwandakazi ijana ku ijana, n'umunyarwandakazi kuko yatereye ifu umunyarwandakazi we. Na mva ibi bintu bigomba gusobanurwa neza. Wowe tega amatwi gusa nkubwire, mva nkubwire inkuru ku murongo, step by step, dutangire ino nkuru ukuntu yagenze. Nkubwire ibintu byose byo kuri by'uyu mukobwa n'uyu mutipe Rocky wavuye mu bahungu wadohotse muri make. Amwe mu magambo Rocky igeze kuvuga nibuka neza, Rocky yaravuze ngo amavi yanjye ntabwo yapfukamisha dunda, amavi yanjye ngo nzapfukabishiza ku butayu ku musozi Kanyarira. We gusenga handi abantu bajya gusenga murahazi. None Rocky ibyo byose ahise abitera ubwoba aravuga uti oya, amavi yanjye ngomba kuyatera n'umukobwa we, ibi bintu ntabwo bishoboka neza. Yego kubana yanjye umva iyi nkuru. Noneho tugarutse inyuma gatoya, uyu musore Rocky mbere yuko akora ubu bukwe, ubundi ibintu byatunga abantu benshi cyane. Ni amafoto yazengutse ku mbuga nkoranyambaga mu masaha y'umugoroba, amafoto y'umusore Rocky ateye ivi n'amafoto ya mariage jimbise mariage. Rocky yambaye ikote, yasokoje ubwanwa, umva agakweto kameze neza. Aya ni amafoto yagumije kugenda azenguruka. Noneho tubona ngo uko ibintu byabaye seriye, n'umukobwa yambaye agatimba, umva ntabwo byari video y'indirimbo. We wapi, bamwe bakomeje kugenda bitiranya ibintu, wenda ngo ni video y'indirimbo ngo y'umuhanzi runaka ngo Rocky yakozemo. Wapi, Rocky yakoze igikwe Rocky. Noneho Rocky si igikwe gusa yakoze, Rocky mbere uko akora igikwe, manager witwa Babu Rwanda muramuzi w'umuri Rocky Entertainment, Rocky yahise anashyira itangazo hanze avuga uti uyu muntu ntabwo tukiri kumwe, mbere y'uko nkora igikwe ndabanze nirukane n'umukozi. Uyu munsi Rocky noneho Rocky yadutunguye cyane, bari mutari muzi Rocky, umva Rocky cyakora ubwo twamukwiye umubare wacu, ariko amenye ko yatugambaniye yaduhotse. Rocky waduhotse ngenge ijisho ry'ubunyamakuru, reka mpite nshyira ku ijana. Turabizi undi umuntu akoze ubukwe, abantu bose bavuga ngo Free Station, ngo ingurugo rwiza, ngo iki n'iki. Rocky yakoze ubukwe, abantu benshi ngo twari tubizi usibye n'abapampe bafi nka ba Kadafi n'abapapa cyangwa twabonye no mu mafoto nabo bitabiriye ubukwe, banamwambariye koko. Gusa reka twigiye ku mbuga nkoranyambaga noneho turebe. Uyu nguyu bamwita Uncle Austin. Ni umunyamakuru ku ICFM, twese turamuzi. Uncle Austin yagize ati Rocky uradutengushye genda, gusa nizere ko uyu bita DJ Brian we atazadoka ngo adutengwe. DJ Brian nawe kwita abona ibyo bintu yese asubiza Uncle Austin muri comment, aramubwira ati Uncle Austin nubwo Rocky yatuvuyemo akadohoka, ariko njye ntagikwe neganya, ntacyo nzakora. Ibintu by'ibikwe wapi. Hey, noneho munyemerere twige kuri uyu mukobwa, nako tumwigeho neza. Uyu mukobwa ntabwo aramenyekana, ibye ntabwo biramenyekana, gusa byaje kugaragara ko ni umunyarwanda, ibimenyetso mfite. Ahubwo mureke njye kubashakira amakuru y'uyu mukobwa mukanyanze nyababwiraho neza, mbabwire umuntu watumye Rocky adohoka ni muntu ki. Hey, uyu muntu cyakora ashobora kuba ava kuri Marise. Yes, njye twahita imwe nayishemire ni nuno kamenye gushakira amakuru y'uyu mukobwa. We kora
kura subscribe kuri I shoot 250 TV inkuru yigucike mukanya.